Kutayibona, ariko ntibivuze ko utagomba kubaho. Ngewe rero aho mpagaze ni ahangaha: icyafasha Rayon Sport ni kimwe, ni umuntu uza akarandura ibi bice bya Muvunyi na Sadati, kuko birimo byanze bikunze. Nicyo cyuho kiri muri iyi kipe ya Rayon Sport, ni ukwirema ibice hagati y'abo bagabo babiri. Niba hari uri mu makosa muri bo, ni bose niba bavuga ko ari umureyo, nibamuce, bavuga bati: "Turaguciye n'ibice byawe turabiciye, iyi Rayon Sport twemera ni iy'aba ngaba, kuko wowe uri mu mafuti." Ariko nibakomeza bakabineneka gutya, ushaka gutegura Rayon Sport naze Ariko agatanga nawe miliyoni 10, bakakubaza undi ngo agatanga urumva 5. Muri message hano ati: "Uwo muntu watumiye ama fan club akabajyana bagasangirira iwe, kutavuze ko baremye umutwe?" Erega uwo muntu nanone yazanywe na Muvunyi. Muvunyi we yamuzanye amukuye Oya, hehe? wisubire inyuma, abanza usubize icyo kibazo. Sa niyahuye yahuye nabo nkuko n'abareyo Umuntu bahura. watanze Watumiye ama fan club akayajyana iwe. Ninde, ninde? Sadati nyine, ntabwo Byari. uzi ko byagiye basangiye? Byari. Nta minsi ishize ntabwo ugeze ubona amafoto Ntabwo njye bari nabimenye. mu rugo iwe? Ntabwo nabimenye. Okay. Oya, niba bariyo bahura, Ntabwo njye nabimenye, nerega njye nta nicyo. Ariko nyine ko atabize mu mutwe, barabazi uyu nguyu Ni amakosa nyine. Njye sinabimenye. Abareyo bahura. Njye sinabimenye. Ni ukuvuga ngo Wigeze ubirwanya? yahuye nabo n'ama fan club ku ngoma yande? Ku ya Fidel. Jean Fidel. Ku ngoma ya Fidel. Warabimenye. Oya, Barahuye, barasangira. nanjye iyo nkuru sinayimenye. Sawa. Kuba narayikrititse Nta rwose. kibazo, niba warayimenye. Yari agiye mu biki? Ni Kuko bibi. atari umuyobozi wa Rayon Sport, yari Si agiye umureyo guhuza se, si umureyo. Yari agiye guhuza ama fan club ya Rayon Sport nkande? Nkande se, mugani wawe. Nk'umuyobozi wa Rayon Sport, ibi aho ngaho ni aho utwo tuntu duturuka, kugenda wishakira amajwi, wishakira Kandi njye nakubwiye ko ama fan club arayategeka, kuko niwe yasize Urumva nayamwemera. Dennis, hari ikintu bita Niyo mpamvu mbwira hari ngo ikintu bita gushaka amaboko. Niyo mpamvu nakubwiye ko iyi mipira yajemo ibintu byo guhangana, ariko biza no kurengera, guhangana kutagamije inyungu z'ikipe, ahubwo bigamije inyungu z'ibyo byubahiro, bigamije inyungu z'abantu ku giti cyabo. Bigamije abantu bashwanye. Naho umuntu yirukira mu gushaka amaboko, twongere twibutse ko ari ya kipe ari ya bihehe bavuga, ariko ugasanga barasizanira kuyirwanira Uwo no Muvunyi kuyigira amaboko. uravuga ngo arashaka icyubahiro, ntiyayirekuye se? None se kuki Bakayihungu. None se kuki Bakayihunga. Bakabona uwo nguwo arimo arabivanga, bose bagahaguruka. Ntibanabuzaga. Oya, Buretse bwari gato. ubwa mbere ayirekuye. Barahaguruka. Niyo yayirekuraga akabona iyobowe nabi, yaragarukaga. Muvunyi ni umunyacyubahiro, Leonidas. Nyine icyo cyubahiro cyari kimuhasha, ariko cyamaze guteshwa agaciro. Cyaragiye kera, cyagiye kera. Kijya hehe? Cyagiye kera. Wowe urusha icyubahiro Muvunyi, cyagiye hehe? Kandi amategeko ariyo akigize. Mutangaza amafaranga afite ubwayo. Cyaragiye. Amafaranga Njye afite sinyazi. muri théorie. Njye sinyazi, ni muri théorie nyine. Muri théorie za Muri respect théorie. z'icyubahiro, amafaranga ufite ubwayo aguhesha icyubahiro. Njyewe sinyazi, amafaranga ye sinyazi. Muvunyi ibyo akora, Kuko Muvunyi ibyo ahubwo akora Ibya RGB ntabwo ibyemera by'umunyacyubahiro. Abikorera intsinzi ya Rayon. Noneho kugira ngo Uretse wumirwe, gato. niyo mpamvu nakubwiye. Uretse gato. Nakubwiye ni niba batanze 6 ari 16, hari igihe Sadati ari Yazana bwiyungunganye 20. akazana 10 cyangwa 20 ari wenyine muri kwa Ubundi guhangana. buhe se? Ejo muri special team None se yatanze 10. Yaryamye. si wowe watangaga Special 10 za team buri yo munsi muri kugura kwa yo kugura kugura abakinnyi. umukino uza Keve. Keve se bamuhaye angahe? Oya, icyo gihe muri special team urabizi bategereje amafaranga, yarazemeye. Keve Yarazitanze. yabonye angahe nyine? Oya, icyo gihe yaravuze ngo Oya, bazashake mwataka ntabwo bazishake, ari wowe siwe waguze. wagombaga kugura Keve. Biriya ni ibyo Keve kwifuza. yaguze n'abafana muri rusange, special team yateguraga kugira Hanyuma se ibyabo byo twabwirwa n'iki ko atari ibyo kwifotoza? Yatanze aya Yarayatanze. Abantu bagejeje ikipe mu Oya. matsinda, abantu batwaye Noneho reka amashampiyona, nkubwire. bateruye Oya. ibikombe. Reka tuvaneho- Yakoze iki okay, Oya, Rayon reka Sport- dushyire ibintu mu Rayon mucyo. Sport muri success yayikoreye. Jean Fidel yarakubwiraga ati abo bamuvunyi bajyaga bamubeshya, bakamubwira ko bazamuheshana, agategereza agaheba, ari nacyo cyatumaga yizirika kuri Sadate, akagira gutya 10 akazipfunyura, akazimuha. Bazimuha se, barajya kuzimuha atabumva, bazimuha bashaka iki? Iki se? None se bagiraga Leonida, aba bagabo Bakoraga aba inama. bagabo bafite amafaranga Mutangaza, nta nama agenewe yabaga, ku minota. nta nama Fidel yatumiyemo abo bose bo bamuvunyi agitangira Ntabyo nzi kuza. jyewe rwose. Yarabatumiye, bajyayo, bamubeshya amafaranga aya Sadate arataha, yabo ntiyataha. None yagombaga gukomeza Ariko kwitsitsa se kuri indi. impapuro bahawe za RGB ntabwo zabirukanaga? Bagomba kwigira mu None se Rwanda. bagarutse bate kandi Nanjye iryo nemeza RGB uyu kibirukana? None Kuko itegeko rya RGB nta mukire usumba undi muri Rayon. Ubarusha ubwenge bwo gutuma bahura. Ni sawa. Niba bakoze amakosa. N'ubundi igihe birukanye Twebwe Oya, oya, niyo baza ko bahuye na Roger ko arimo na Roger ko arimo. Uretse Faustin, n'ubundi n'igihe birukanwaga Bahuye nk'abareyo. n'ubundi n'igihe Na birukanwaga Roger ko arimo ariko. N'ubundi n'igihe birukanwaga sinabubarushaga. Ngarambe ntiyavuze ati: "Sadati we tukuzi hehe?" RGB yavuze ati: "Genda, genda, ahubwo Ngarambe niwe utazwi wabyiboneye." Amategeko yawe. Ntibari abanyamafaranga. None se ko birukanwe ayo mafaranga barayabuze? None se nyine ko birukanwe? Ubucuruzi bwabo barabukora. Ko birukanwe? Bikibahangayikiye ubucuruzi bwabo Ko birukanwe? mu gihugu. Uko uhangayitse, Nta muziro bafite mu gihugu. turabyemera. Tadeyo aracuruza, ubucuruzi bwe buragenda. Fose, ibyo Gacinya tuhangayitse aracuruza, ibyiwe turabyemera. bimeze neza. Turabyemera ibyo Muvunyi uhangayitse. nuko. Nta wundi udahangayitse w'umureyori wese. Ikibahangayikishije ni umusaruro w'ikipe. Wowe niba ufite ibintu wipakiye mu mutwe ukirimo bya za cumi na kangahe, wabeshya abantu ibibuga, ubeshya abantu iki, ikipe nta musaruro wigeze uyiha, waretse abashaka ko ikipe yitwara neza bakikorera ibyabo. Uwo ninde? Uwo ninde se? Ntiwamuvuze twirirwa dusubira mu mazina. Muvunyi yakuramukije se gusa? Ntamusigize. Uragira Jewe icyo nkora. None se Noneho utangiye gushinja. Muvunyi nta nimero yanjye agira. Jean Oya, Fidele baba bafite umva. amafaranga menshi None se cyane. umutangaza, abantu ntibambwiraga ngo uravugira Jean Fidele. Nta n'isaha nigeze mvugana na Jean Fidele mu buzima bwanjye. Sadati ntituziranye. Wayobotse ubundi butegetsi Jewe bushya. icyo nkora, Muvunyi wapi? baziranye, aziranye Icyo nanjye ntabwo aziranye nawe. Icyo nifuza, mutangaza, nifuza ko uwifuriza ineza Rayon, uwifuza ko Rayon itsinda, uwo ni we nashyigikira, niwe Azaba nde muyobozi rero? Azaba nde? Buri wese ko avuga ko yifuriza Azaba ineza. wa muntu leadership ejo Gatare yarabisobanuye. Niba muri leadership uri ushoboye nyine. Ariko nawe uragaragara, Gatare ejo yagiciye, yavuze ati ntimukarebe mureba umuntu w'umukire. Oya, ngo uko ngo umukire ngo umukire. Gatare uko yabivuze, yaravuze ati ntimukarebe mu mukire ngo afite amafaranga, ngo ngo niwe ugiye kuyobora iyo ibyo Rayon bitekerezo Sports. se afite planning Ibitekerezo y'ikipe. bye ni bizima byatuma ayobora ikipe. Aho ngaho we kuri kudutsindisha iturufu y'amafaranga ngo Ngo abo Muvunyi bantu bafite arayafite, ngo amafaranga, runaka Muvunyi afite arayafite. amafaranga, amafaranga niyo azayobora Rayon Muvunyi Sports. afite Cyangwa amafaranga, ibitekerezo Muvunyi by'ibyo afite amafaranga kandi yigeze kubyerekana ko hari icyo yafashe ikipe. Arayafite nyine, ariko n'ayo y'umuryango we ntabwo arahereza. Muri palmarès ze mu mupira w'amaguru hari ahantu yakwereka atwaye Ibikorwa yarabikoze. igikombe. Ibikorwa Ikipe yarabikoze. yagejeje ku bikorwa Urumva, by'indashyikirwa. ikipe None se- yarayisohoye nigeze iterwa amaga, ndabyemera. Cyane. Sibyo, ikipe igihe yabayeho ntabwo yigeze yambura abakinnyi, ndabyemera. Mu Sibyo? gihe uwo wundi ikipe ye yari igeze aho ijya gutira abakinnyi muri za mukeba, agura abakinnyi birukanwe n'amakipe Ariko yari afite yose. ibitekerezo. Umuntu yaraje avuga ko zubaka Ubeshya stade, imishinga. abantu bose baraharuka, nawe uri mu bantu bamukomeye amashyi avuga ati stade Gikundiro Umva nkubwire, ntabwo rurimo. umva nkubwire. Dushwananye nawe na Ngabo, urumva, na Sami munyemeza Oya, uko baza wemere ko wamukomeye amashyi. Avuga stade Gikundiro, banza uvuge ko nawe wamukomeye amashyi. Sinari nahari, sinari n'amahari. Bari kwicaranye. Igihugu cyacu, dushime ko igihugu cyacu rwose kigendera ku mategeko. Ubundi ari mu bindi bihugu hari abantu bijandika mu bintu bahura n'ibibazo pe, ariko igihugu cyacu, ni nayo mpamvu navuze ngo minisiteri kubikurikirana. Noneho Ariko ahantu usekereza. Tanzania ejo bundi umugabo bita Magoma Magoma ndayemera, aherutse gushaka yariye. Uyu nawe ndamwita Magoma w'i Kigali, aherutse gushaka kwijandika muri Yanga. Abatanzania bo, Abatanzania nibaca pembeni, baravuze bati: "Magoma, inzu yawe turayigusenyeraho, Magoma urahura n'ibibazo." Ariko Ariko igihugu Magoma wemera ko mu rukiko ariko batanzemo ruswa, Magoma aratsindaga. None ibyo bintu byo gusenya amazu, Niyo ibyo mpamvu bintu navuze ngo byihorere. minisiteri, ikibazo cya Rayon uragifite mu biganza, kandi igihugu cyacu nkemera ku bushishozi, nkemera ko kizatanga umurongo mwiza. Ariko uyu munsi Ubundi rero nka short term solution, ahantu umupira nkeneye ubera umuntu uri bufashe Rayon Sport igatsinda. Ahantu ibintu by'umupira bibera akaga, Faustin, nk'uko bivuga rwose, nanjye ndahamanya nawe, kuko mu bijyanye na résultats z'umupira, iyo umuntu aza kuba ahezwa mu mupira, Sadati bari kumuheza aka kanya. Ariko utekereza iki kuba nyine agihanyanya? Agihari akaba atanga umusanzu. Utekereza iki wowe? Urumva Akaba ikipe mu bavuga bakavuga ari kijyana muri Rayon ba special team, Urinde Faustin perezida wari uriho yemeraga. Sasa rero werewe ni dasi nk'ijwi, nk'uko wabyize muri éthique zawe nk'umunyamakuru uvugira abatabasha kwivuganira, bavuganire tese kuki uyu muntu agihari? Ni uko hari icyo wenda bamwe Agitanga bamubona. Wowe se bakimubonamo. ukimubonamo nk'umusesenguzi nyine, nicyo nkubaza. Niba uvuga ngo yakabaye kuba yacikwa, ahubwo uhagurutse ijwi uvuga uti uyu muntu yaretse abandi bagakora. Oya, naba ndi kugumura rubanda. Humura iki se? Ugumura hari Ngenda hari asesengura. imyigaragambyo iteguye. Wasesengura. Ngewe umuti ntanga n'umwe na n'ubu niwo nkihagazeho, nk'uko ikibazo cyakemuwe na minisiteri na RGB bakagikemura mu buryo tutemeye, nibahaguruke bamenye aho ivunja riri, baba ariryo bahandura. Uti ivunja rero riri hagati, riri hehe? Niba birukana Riri hagati ku y'ibice mugaragaro. bibiri. Nibashaka bahamagare Muvunyi na Sadati bonyine, babwire ati ibyo Oya, muri n'abandi babahamagare. Oya, nibo Oya, bari n'abandi ku isoko. babakoreramo. None se, reka nkubaze. Oya, n'abandi babakoreramo, bahamagare bose. Cyangwa se babahamagare bose. Bose, Sinzi icyo. bose. Nuko ariko icyo nzi cyo nuko ibice Uwitwa biri aho. umureye wese wumva wayoboye muri Rayon, uwuvuga ko afite amafaranga nawe ashaka kuza muri Rayon, bose bamwicaze hariya bamubwire icyo bashakiyeho Rayon, nayo matiku bayahandure bayarangize. Njyewe ndashaka ko bamenya ufite ikibazo. Kuko bose bajya mu nama bakaryaryana, bakavuga bati: "Ah, erega jyewe nta kibazo ntacyo mpfa na Sadati." Undi ati: "Ntacyo mpfa na Muvunyi." Undi ati: "Na erese njyewe wamuzanye." Bati: "Ngaho nimuhoberane." Bagahita Bagahoberana, ariko sinakubwira, bakamwenyura. ukagira ngo ibintu birabaye. Bagera hanze mu mamodoka yabo bati: "Tu," bati: "Wowe n'ukuntu wazonze Rayon Sport n'ukuntu wayishe." Buriya bundi, ariko ubundi yavuye. Ukibwira ngo wakemuye Buriya ikibazo se kubera ko nuwahe? Kubera ko ngo ubundi hari n'abahita bazana ngo ubundi ngo abantu bo mu Mayaga ngo bayoboye, abandi bagahita bazana ngo ku Kibuye bayoboye rero. Kandi bagahita babivugira aho ngaho babivugira aho iyo ngaho, ngiyo. Kandi ibi ni amacakubiri Mu aba nama yatangiye. batabivugaga. Njyewe rero icyo mvuga, ni bagire umwe babwizanye ukuri, ufite ikibazo bamuheze muri Rayon Sport, ntazongere no gukandagiramo. Nicyo cyica umupira wo mu Rwanda. Narabivuze n'ejo twarabivugaga, ni uko umuntu aza yica akigira ibintu akagarara, bamurebera, urumva? bakaba babirebera, banamuzi, ariko bakamureka agakomeza akabyigaraguramo. Akaba rwose ari umuntu uhora uvugwa mu bantu, kandi ibintu yarabyishe abireba. Ibintu yarabyishe, nabo babizi ko yabyishe, Babyishe. Ariko kubera ko wenda hari icyo ko bamushakamo. ntabwo barakubwiye. Dushyira akadomo kuri iyi ngingo, tunabisoza, kuko urabona iminota ndetse yagiye. na tujya tubijyamo burage, twavuga ati igisambo cyo mu mupira kiruta igisambo cy'igitoki, kirafungwa cyane. Byose ni Igisambo cyo bimwe. muri politiki bahita bakirukana, bakacyamagana. Bakacyamagana, kikamererwa nabi. Urabyibuka ko hari n'icyatangajwe, bati: "Buriya ikisambo urabeshya, buriya ikisambo beshya, ubeshya, beshya abantu." Ariko igisambo cyo mu mupira Ah, ntawe kirasingizwa. ushaka kugikomozaho, kiraza Ariko kikibera aho Gatare ngaho. yabivuze neza, umupira rega ni imyidagaduro rero, ni niyo mpamvu Byararenze rero, basigaye byarabuze, harimo Dore ibyo uwo bintu. muntu rero cyangwa se bo navuga bakwiye gucibwa, nibo bazanye ibyo bibazo. Ubundi umupira ibibazo byabo byarakemukaga. Nibyo Gatare ejo yababwiye, aravuga ati: "Ni umunyamakuru hano ushinja umuntu ruswa, ntihagire ugukurikirana." None reka nkubaze. Uretse gato Leonida, ntihagire ugukurikirana kuko babizi ko muraganira bijyanye n'amarangamutima. Kuko nawe washinja umuntu hano rega, kandi nawe atibonamo icyo cyasha. Ni secteur yubakiye kuri sentiment. Niyo mpamvu n'umunyamakuru batamwataka cyane wakoze ako kantu. Niyo mpamvu n'abantu barwanira kuri stade, ndasubiramo ibyo Gatare, barwanira kuri stade leta ntibigemo cyane. Ariko uwo muntu wazanye ibintu by'uko umuntu yitereye buraga akubwira ati: "Rayon se ubundi, Rayon uriya si umwana kwera, uriya ni uwahe?" Ugahita ujya kubizanamo iby'ibibazo, uwo niwe ukwiye gucika. Nicyo kibazo Noneho Rayon rero Sport nanjye ifite, nakubwiye. nicyo Nanjye nakubwiye, ntubivuze. Twigendere, twigendere. Twigendere, twigendere. Oya, tutaragenda gato. Twagiye. Sege sinagenda. Reka tuzabigaruka hejuru, Leonidas, tuzabigaruka hejuru. Ni umunota umwe. Uwo muntu byaravuzwe kuva muri za 2020, aracyahari. Ubwo mpite mva muri Rayon Sport nimukire muri Kiyovu. Yuvenali ntahora agaragura Kiyovu kandi abantu babizi ko yabyishe, ariko se abura kwigaragura agashinga n'ikipe? Ntitwabikomojeho, ntacyo Nkaho wakora rero. Nkaho Ferwafa Ferwafa- yakabaye igera ikavuga ati: "Ariko si ibibazo bya Kiyovu byagenze Ibibazo gute?" bya Iyo Rayon leta bimeze ikareba bite? Kiyovu Sport ko itari mu